ubuhanuzi bwa mbere Imana yampaye nijoro. Ngiye ndyamye nagiye kubona mbona turi muri stade, stade hari ya mahoro i Remera. Noneho ngiye kubona mbona abantu bari gushyirwa ku mirongo ariko bagahabwa badge. Noneho izo badge zari zitandukanye, nabonaga bamwe bafite ntoya, abandi bafite nini, abandi bafite uturi ku mufuko. Mbaza umwuka ngo izi badge ni iki? Imana irambwira ngo izi badge ubona abantu bafite buri badge irerekana aho umuntu azacya. Noneho naje kugira ikibazo, nagiye kubona mbona abantu benshi bafite badge zitabatwara ahantu heza. Imana irambwira ngo ihute vuba, ubwire abantu ngo bitegure, Imana ije guhemba no guhana. Yesu ashimwe cyane bavandimwe bahembura TV ndetse n'inshuti za Ikamba Karuvari TV. Mbifurije umugisha w'Imana mu izina rya Yesu, kandi Imana ibaho umugisha. Iki cyumweru cya none kuri itariki ya none, ndagira ngo nongere nguhereze ijambo ry'uyu munsi mu izina rya Yesu. Ndi Pastor Steven nk'uko bisanzwe, shimiye Kristo uduha umwanya wo gutangaza ibi bintu ku buzima bwawe. Ndabashuje mu diaspora, ndabakunda cyane uburyo mufata umwanya wo kumva ijambo ry'Imana. Ndagusaba kandi inshuti yanjye muvandimwe ukora subscribe kuri Hembura TV, Kamba Karuvari TV, comment na share ubutumwa nk'ubu ubusangiza abandi. Birambwira ngo abahindurira benshi bazaka nk'inyenyeri, ni imirimo dukora abandi batakoze. Imana iguhe umugisha ku byo ugiye gukora kuri izi channel. Inkunga yawe irakenewe mu izina rya Yesu. Ni ibitekerezo n'amafaranga, ni ukutubwira uko twabikosora neza, n'inama icyo wakora cyose kuri Hembura TV, kwikamba Karuvari TV. Imana izakiguhera umugisha. Uwera wa Isiraheli, Imana y'imbaraga n'ubutware n'ubushobozi, ngwino ubane nanjye muri iri jambo mpaye ryo kubwira abantu. Reka amavuta yawe abe kuri njye nawe tungukire imbere yawe mu izina rya Yesu. Amen. Ubuhanuzi bwa mbere Imana yampaye nijoro. Ngiye ndyamye nagiye kubona mbona turi muri stade, stade hari ya mahoro i Remera. Noneho ngiye kubona mbona abantu bari gushyirwa ku mirongo ariko bagahabwa badge. Noneho izo badge zari zitandukanye, nabonaga bamwe bafite ntoya, abandi bafite nini, abandi bafite uturi ku mufuko. Mbaza umwuka ngo izi badge ni iki? Imana irambwira ngo izi badge ubona abantu bafite buri badge irerekana aho umuntu azacya. Noneho naje kugira ikibazo, nagiye kubona mbona abantu benshi bafite badge zitabatwara ahantu heza. Imana irambwira ngo ihute vuba, ubwire abantu ngo bitegure, Imana ije guhemba no guhana. Imana ije guhemba, hari abantu Imana ije guha umugisha, hari abantu bidebo eneva bagumye ku birindiro, bagumye ku gicaniro. Mwakire guhembwa, abo ni abantu batindanye n'Imana. Iyerekwa rya kabiri nabonye, nagiye kubona mbona hano mu Rwanda dufite imihanda ya gari ya moshi. Noneho gari ya moshi ngo yagendaga yagera ku cyapa ikasanga abantu, noneho ngabona abantu baraho bararobanurwa, bamwe bakajya muri gari ya moshi abandi bagasigara. Mbaza Imana ngo ko mu Rwanda nta gari ya moshi tugira, ushaka kuvuga iki? Imana irambwira ngo ntubone ngo ni gari ya moshi, iri ni ijuru, ni urugendo twara abantu mu ijuru. Noneho mva ikibazo ikintu nahangayiki, nagiye kubona ngabona umuntu umwe afite amacupa y'inzoga, undi afite amasigara, undi afite abana mu ntoki babaye benshi, undi afite imitwaro, noneho ugasanga bimubereye imbogamizi zo kwinjira muri ya gari ya moshi. Ndavuga ibyo ni iki? Imana irambwira ngo ni abantu banze kurekura ibyaha, banze kurekura karande, banze kurekura inzangano, banze kurekura ubupfumu, banze kurekura nyabingi, bafite barasenga, bararirimba, barahanura, ariko bafite ibindi bintu bari guhanuriraho. Ndagira ngo mwe data ngo bwire ngo nukomeze ibyo ngibyo gari ya moshi iragusize. Irindi yerekwa rya gatatu nagize, nagiye kubona mbona ahantu twari turi hari ibiti byinshi by'imbuto zitandukanye. Noneho ngagiye kubona ngabona buri muntu ategetswe gusoroma ku giti cye, igiti cyawe cyangwa se imbuto yawe igiti. Noneho ndabona bamwe imbuto bari gusoroma hayiwe ntabwo zeze, abandi nkabona mu giti cyabo nta kintu kirimo. Mbaza Imana ngo ushatse kuvuga iki? Imana irambwira ngo baba abari ibona badafite imbuto mu biti byabo baretse imirimo, ntabwo bakinkorera.
Imana irambwira ngo bwira abantu bongere bankorere, bwira abantu bongere basura abarwayi, bwira abantu bongere bafashe impfubyi, bwira abantu bongere bafashe abapfakazi, bwira abantu bongere bagira umutima. Ikindi irambwira ngo bwira abantu bakoze imirimo myiza barangize bakayigereka amagambo mabi, babwire ngo bareke amagambo bashizeho, Imana izabagororera. Ndangije ndavuga ngo Mana mu gitondo ningira amahirwe yo guhagara ku ikamba rya Karuvari TV no kuri Hembura TV, ndaza kubwira aba bantu iyerekwa rya kane nagize. Nagiye kubona mbona abantu mu ijuru, tugeze mu ijuru, mbona bamwe bari mu mazu atuzuye, bari mu mazu adafite uburiri, mu mazu adafite pavoma, mu mazu y'ibihangara. Imbaza Imana ngo kuyu muntu twabanaga mu rusengero, ko twabanaga muri korari, ko twasenganaga, kuki afite inzu y'igihangara? Imana irambwira ngo ni abantu bagiye babesha Imana ngo barayikorera, yo ngo barayikorera. Abantu bakavuga ngo njye nitanze mu rusengero, yarangiza bikarangira atitanze icyo yavuze. Abandi bakavuga ngo njye nzakora iki bikarangiriraho. Imana irambwira ngo abantu bagiye babesha Imana, Imana ije kubabesha nayo mu ijuru. Nta kintu muzasangayo, kuko ibyo mwakagombye gusanga mu ijuru mwakagombye kubikorera mu isi. Imana irambwira ngo bwira abantu kuri Hembura TV no ku ikamba rya Karuvari TV ngo bongere biyunge n'Imana, bongere bakunde Imana, ariko bakunde n'ubwoko bw'Imana. Turi mu ijuru rero nagiye natangaye, ndabona umuntu ari mu nzu y'ibyondo, ndabona umuntu ari mu nzu ituzuye, ndabona abandi bari ahantu heza, ndabona abandi bari mu bitanda byiza. Ndabaza ngo Yesu ibi ni iki? Imana irambwira ngo dore abantu bankoreye nibari abanezerewe. Imana irambwira ngo abantu bankoreye neza nanjye nzabatuza ahantu heza. Mwene data ungurikiranye kuri Hembura TV ku ikamba rya Karuvari TV, urimo urakora gute? Urimo urasenga gute? Urimo uratura gute? Urimo urafasha abandi gute? Ese iyo ukoze neza, ni amagambo ugerekaho. Itsinda abantu mwitonde, murimo gutuka abakozi b'Imana. Reka ngubwire, nubona umuntu mutari muri konekisi imwe, mwihorere kuko yamuhamagaye irabizi. Ikindi, kuba umuntu mutahuriza ku kintu kimwe ntabwo bivuze ko mutaba inshuti. Imana y'amahoro ibagirire neza. Ndaho ngaho rero nagiye kubona mbona igitaramo cyiza, twari turiho mu ijuru, turimo gutarama tunezerewe, turimo turirimba, turimo tunezerewe. Mbona abantu bakoreye Imana bari ahantu hanezerewe. Reka shimira abantu bafite ishaka ryo gukorera Imana, reka shimira abantu bafite ishaka ryo guhagarara mu mwanya Imana ibashakamo. Mwitegure, muzanezerwa. Ikindi kintu cyantangaje nanone ngira ngo mvugeho, ikintu gikomeye ni abantu bakuyemo inda. Umukobwa wakuyemo inda atari umugore, urabona hari ukuntu indi ivamo utabishakaga, hari n'ukuntu indi unda uyitwara ukayikuramo, ejo ukayikuramo, mu rwego kugira ngo werekane ko ukiri umukobwa. Urufite Imana yambwiye ngo mbwira abantu bakuyemo inda, nimudasaba Imana imbabazi ntabwo muzabyara. Ba bana wakuyemo uzabarogereta. Imana irambwira ngo kandi mbwira abantu bakoze icyaha barangiza bakagira umutima wo gusaba imbabazi, mwakire imbabazi mu izina rya Yesu. Ndabikubwira nk'umutambyi, ndabikubwira nk'umuhanuzi. Ikindi, abantu bari guca abagabo babi inyuma, bagaca abagore babi inyuma, mu bundi buryo bagasambana n'abandi bagore ariko mu buryo butazwi. Imana yambwiye ngo mbabwire ngo urimo urikurira umuvumo. Uko ugenda usambana, urimo urakurura umwana karande, urimo urakurura urugo rwawe karande. Uko ugenda usambana, uri kurazana ikibazo mu rugo. Imana yambwiye ngo reka ubusambanyi, kuko umuntu wabitse ijambo ry'Imana muri we, ibyo ntabwo abigana, ibyo ntabwo abikora. Reka icyaha n'igisa nacyo. Yesu aje guhema no guhana, Imana ije gutwara itorero. Waba wararuhiye iki? Waba warasengeye iki? Waba wariyiririje iki utabonye ubwami bw'Imana? Mwene data, ngana ku musozo, itegure Yesu aje guhemba no guhana mu izina rya Yesu. Imana amari guha umugisha, Imana ikugirira neza. Ubuntu buturuka kuri Kristo Yesu bubane nawe, kandi icyo Imana igambiriye kuri wowe Imana igisohoze mu izina rya Yesu. Ntabwo shidikanya ko Imana izakugeza kure, ntabwo shidikanya ko amateka azahinduka. Niba warakurikiye, niba warababaye, niba waragize ibigeragezo uko byabingana kose, ariko ukihanganira ikigeragezo, Imana izakugeza kure, kandi amateka yawe Imana izayahindura. Ndagira ngo ngusengere. Satani afite ukuntu ari gukora,
akabwira abantu babwira ibinyoma ababwira ko bitazashoboka babwira ko batazatera imbere babwira ko batazaguka babwira ko nta mugabo babwira ko nta kazi ni ikinyoma data mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti message umugisha uyu muntu waruzi ko Imana itagikora kugira ngo abone imikorere y'Imana message umuntu wari waratandukiriye yongera ahure n'ikiganza cya Kristo iyahuye na Sauli nihure nawe ifata ubwenge bwawe ibwongere mu bumana nurangiza umuntu ukomeye kandi wubaha Imana senga y'umuntu nawe uhora wumva ko Imana itagikora ntigitanga imodoka ntigitanga abagabo ntigitanga amazu ndagira ngo umwuka uva mu buzima bwawe uratsira imbaraga zikwereka ibitangaza bya Kristo mu izina rya Yesu ndasengera uyu muntu urwa iyi mpfubyi umupfakazi uyu muntu urengana uyu muntu uri mu bibazo bitandukanye mwereke neza ya haleluya kuko namenye kuri Imana ihindura amateka ndagira ngo Mana uturinde kubaho tudafite ijuru nsenga y'umuntu wari waravuye mu biganza byawe asubire mu biganza byawe senga y'umuntu kandi kugira ngo mu bugingo buhoraho yakira amavuta yakire gusigwa kandi yakora byose ashakemo n'ijuru urango azabe mu nzu nziza uyu muntu wahize ntahigure uyu muntu weme ibintu ntiyabikora uyu muntu besha uyu muntu sambana uyu muntu wiba muhindure Mana mu izina rya Yesu. Uyu muntu uhora mu kantu kameze nka marishe kibya kamukuremo mu izina rya Yesu. Uyu mwuka w'ubusambanyi wateye, uyu mwuka wa devaruse wateye, uyu mwuka w'ikinyoma wateye, ndawirukanisha amasengesho mu izina rya Yesu Kristo. Ndasenze nirukana abazimu n'abadayimoni kugira ngo bakurweho habone kumucyo. Tanga umugisha kuri buri wese ungurikiranye, hamahirwe twebwe twese, kandi icyo ngusabye kirenze iki n'ubugingo buhoraho. Reka amasezerano waduhaye asohore kandi ibyo ugambire gukora twebwe bikore. Wihanganishe mwami Imana abari mu marira, wihanganishe abapfushije, wihanganishe abari mu kigeragezo, ubasubizemo imbaraga zo gukomera kandi no kwizera ko ibyo wavuze uzabisohoza. Gushimye kubyemeye kandi kubikoze mu izina rya Kristo Yesu. Amen. Ndagusaba kandi inshuti yanjye muvandimwe ukora subscribe kuri Hembura TV kamba Karuvari TV, comment na share ubutumwa nk'ubu ubusangiza abandi. Birambwira ngo abahindurira benshi bazaka nk'inyenyeri. Ni imirimo dukora abandi batakoze. Imana iguhe umugisha ku byo ugiye gukora kuri izi channel. Inkunga yawe irakenewe mu izina rya Yesu. Ni ibitekerezo n'amafaranga ni ukutubwira uko twabikosora neza. Ni inama icyo wakora cyose kuri Hembura TV, kwikamba Karuvari TV. Imana izakiguhera umugisha.